banza nari bikabisere nari bi hanyuma kuri ibyo by'urwenya n'ibiki ari buriya arukuntu nyine umuntu tubagenda ibintu byinshi yo turi gushaka ubuzima ari byigenda uburira umwanya bitewe n'ibiri gutanga umugati tu yatari kurwenya rudatanga umugati akurumva siki kimwe n'ibindi ariko ngiye bari umuntu wanjye mbafasha 90% y'abakora hano buriya tuba twakoranye bihaso nabikwereka wavuga ko ikintu bigukorera biraza bikagira iryo zina biguhereza iryo zina rikaguza n'abantu n'abo bantu bagatuma babyaza undi musaruro njye niko mbigenza tu ushaka kuzira umufana ariko nkakubaza ukora iki urumva icyo ukora rero njye nkareba ukuntu nanjye nagira ikintu nkiryaho nuko mbigenze n'umurara hari bamwe ajya kuri stage akavuga uti nahiye ubundi yakora ukuntu byakunze biriya bihe mu bihamo mu bibamo gute gukora stage bikanga ijo bigakunda biriya rero ikibazo kiba nko kuri bano barumuna bacu ni ukutamenyera stage buriya uko ugenda umenyera stage ntabwo washya ngo bishoboke ndaguha urugero wabonye umupeti witwa Inkirigito wabonye ko yahiye noneho gushya kwe akabibyazamo umusaruro bigakora kuruta ibindi bintu yakoze wabibonye so rero ubundi iyo umaze kumenyera stage niyo utategura urumva iyo umaze kumenyera stage niyo utategura umaze kumenyera stage gusa wowe nyine uzi ngo audience ngiye nje guconnecting na audience sha ntabwo nakubeshya ntabwo washya ngo bishoboke koko uraza nyine uko kuntu uri kubivuga ntibisetse ubwabyo ugomba kubikoramo backup ariko ukuntu tujye tubiganira nko muri rehaso nkabwira ngo jya utegura blague ariko numara kwitegura utegure mu gihe iraza kubidasekeje abantu uburyo none uribuze kubibyaza umusaruro kuba bitagize ute bidasekeje abantu cyo kimwe no muri showbiz yacu kuno kuntu ubona umuntu aseba agaceceka ntabwo ari deal ubundi ugiseba urabanza ukicara nibiki ibyo bintu by'ukuntu wasebye ukagira mwayabonye ko Linda ava muri Miss Rwanda bavuze ko yatwite nibiki niho hantu havuye ya reality show ntabwo nyago ari muri gahunda zaje zici ibintu arimo yohoreye muri Linda depression igeze hehe kwihagarika byatewe n'iki byatewe nuko hari ahandi hantu twayikoreraga ku kindi kinyamakuru kindi gitangazamakuru so tuza gutandukana nabo urebye ngiye n'ingiye watandukanye nabo hanyuma bo ndabareka barayikomeza nyuma rero bitewe n'ukuntu yaje gukomezwa atari njye uyikora nago nakunze kuri njye yatakaje umwimerere wayo tu bituma mera nkaho nanjye nyikuye amaboko nyorera gutyo habaye n'igihe Linda murashwana ariko noneho nyuma muzi kuza kwiyunga byaroroshye kugira ngo mwiyunge byaroroshye kubera ko twe dufitanye imishinga myinshi dufitiye akamaro nawe ubwo imufitiye akamaro nanjye mfitiye akamaro twabiganiriye mu buryo bw'akazi turavuga ati reka duha akazi umwanya n'ibindi bizazemo so ariko urebye nabyo ntabwo byatumye nicara hari filime ya Yesu urayizi nagiraza ariko irahari nayo ndayisaba baravuga ngo ariko se nyine uko kongera kwiyunga ninde bateye intambwe ya mbere mukavuga uti reka dukomeze urukundo ni njyewe kubera ko urumva uko byagenda kose business ndayumva kumurusha narabibonaga ko hari byinshi biri gupfa muri aka kanya niki cyakorwa kugira ngo amakosa yabayeho kugira ngo ibyo bibeho bize kuzongera no kuba kugira ngo ugaruke utere indi ntambwe yongere umubwire ati byabaye ntibizaba muri aka kanya byifashe gute niki kizakorwa kugira ngo ibyo byose ntibizongere kubaho za bandi twongere kubona byongeye kuba byacitse ngo za bandi arinda pru hari nana ariko ndi kubibona ra oya muri na minsi ara uvuga ko byabaye ara ndi kubibona ariko urumva ikiba kibyica hanini ni kuri abamenyereye ko wenda hari content tuba kuri YouTube bagakubita ukwezi batazibona abiri ariko ngenje mbisobanura aho nyine urumva ngenda umushabitsi ari ukuntu mba ndi guhigira n'abandi ku ruhande rero bikaganza bino nkabiburira umwanya mukuntu no kugira ngo akore wenyine wenda content itakaze umwimerere wayo nkahitamo ko yaba kwamye nawe ariko zabaho hari ukuntu mu relationship ibaho ko umuntu batandukana nibongera gusubirana kongera gusubirana wowe warebye kuri business kurusha ko ubushuti bwanyu bwarangira ndashaka kumva kino kintu kuko abantu benshi barabyibajije se Zabari icyo yaravuga uti mugihe bakosheje cyangwa aravuze utari twakoranaga mu kwamamaza muri filimi warebye kuri business cyane mbere yo gufata icyemezo kuri business ariko no ku bakunzi bacu abakunzi bacu baradukunda ku buryo banatwisangira no mu buzima buri privé bakabitwereka ko badukunda so rero narebye mbikorera bombi
harukuntu y'abantu bashwanye kenshi ibyo hari byo bitumvikana aho harukuntu buri ruhande rwose rwihagararaho kugira ngo rutagaragara nkaho ya so rero nararebye byombi ndavuga ati reka n'abakunzi bacu batumye tubabo turi bo tureke kugira ngo wenda twebwe ibyo dupfa bibagire ingaruka kubera niki ndavuga reka mbikorere be kubako n'undi nibo tubikorera yamana bana mu ndirimbo bisa naho ufite taranyishi ashobora ko agiye kumuhanzi agiye kumuhanzi baratunze studio ariko ubuna rayirekuye so rero ya ikora Amsterdam so rero urumva rukuntu twiyongozaga gutya yego the missed call the missed call so rero rukuntu twiyongozaga gutya buri hari ndirimbo mfitanye na Regis na Nyakse nga iyo ndirimbo ndumva ine yamatsiko ya danje Shabu, iyo mba nyifite none amba yise nyibumvisha. Yari ndirimbo mfitanye na Regis na Nyakse kabisa. Uteganya kuzashyira hanze se? Cyangwa byararangiye biracyari? Barakoze havamo umunota umwe wonyine. Daratu naniye kuyikomeza. Urumva rero ariko Nyakse afite indirimbo ebyiri n'abahanzi bakomeye mani. Eh kabisa na ninjoro twa turi kumwe nari muri studio. Nyine hari ukuntu babikiniramo ariko kumva biraryoshye. Bivuze ko uwo washinje studio TDM mushyiramo nka nga produce ndemo numuhungu wanje man so byaje kuranya suyire kwibura muri kurira yushora mari ubu ngubu studio iracyahari ariko niye wenyine ku giti cyo kandi urabizi ko ikora amahiti inanasi imashini iga turagana ku musozo ariko ari kamwe mutuntu kawe kamenyekanye ati gukomana Regis kare akantu yuka wowe nyuri mu rugo abantu yago postinze wiyumva turavuga ubutumwa bwageze aho nagomba kugera kare akantu karandawiriza cyane kare akantu hari isoko ryinshi kanyiciye kare akantu nyiterete rinda bwa mbere aya ni waba barambwiye gatari ko urano yuri umuhungu muzima wo kutwereka ngo Regis bakabiza nawe kazana n'amafoto n'ibiki kuba convinca babwiye ati ntago uyu muntu ari uriya yakinnye byatwaye nk'amezi nk'atatu ariko urumva n'ahandi byagiye binyicira ibintu byinshi cyane kuri aka kanya bamaje kubyumva neza ko wa muntu bafataga nk'aho ari wakinnye biri atari we zababona cyangwa se bashobora kubona ubu ngo kubera ko abantu ikintu yabisaba no kubanza ukabibima so rero mva narabibimye sinongera kubigaragaramo bageze aho barabyibagirwa subizi ko nta nkuri mara kabiri so mu minsi iri imbere nize proje sasa hanyuma dusoze mubura dutegura iki nk'abakunzi ba Zabanarinda nize proje zindi muri gufocusinga mino minsi hanyuma dusoze proje yari nuko urumva njye mfite filime yitwa Prime Jesus ni Yesu nyine wavuga ko ari nk'uw'iki gihe ndumva yavuga kare nka Yesu w'iki gihe naba niga mba ndi guhari lift mba ndi kwereka ati mu basanga ndumva faka kantu ka lift ndumva so rero niyo ndi hafi gusohora ni filime ya Yesu ariko Yesu w'iki gihe yo kwerekana ati Yesu muri no message bya bimeze bite niyo ndi hafi kuba kubita urebye niyo proje hari nshyashya tu bimeze neza cyane ariko buriya reality TV show mwanyuzaga kuri Zana Talent yinjije nka miliyoni nka 40 zirimo buriya oya ariko kimwe cy'akabiri kiburaho gake Yes, ngira ngo barabona ko dusoje ni gitaramo cya Genius Comedy twaganiraga na Zaba Missed Call yari kutuganiriza anatubwira ukuntu gitaramo yakibonye n'ukuntu supporting abagenzi be ni Genius Comedy ni seka rusange riba kabiri mu kwezi ubwo ngo nimukazaze munanace ko no kurikira ko hari umwihariko twaganiye namwe mu bagize cyangwa se mu bakora iri seka rusange batubwira byinshi bamaje kubona cyangwa urabona ko rirahumuje abantu bari benshi bitabiriye harashize hafu kwezi kose badakora nyuma yuko baserebe imyaka ibiri bari bamaze bakora iyi ni BNB Kigali FM nge nitwa Fabrice Genial.